kozi wana wana chino chikawo sinari kuwa menye ubura itwaye aino cya mbere cyane twagira ngo mukubye kuri urugendo rero rw'igikombe cya shampiyona cyo mwaka n'igikombe twaye mu rugendo mwasobanura kandi super reka nanjye mbanze mbashimire uburyo mudahwema guteza umupira w'amaguru imbere mutwereka ibigenda n'ibitagenda twabonera ibyo tugendera tukubaka ni ibintu bishimishije cyane ko hari igikombe cya mbere nkwari nka chairman w'iyi club ikomeye kuba baratugira icyizere bakayiduha ni ibintu bishimishije cyane mbona no gushimira ubuyobozi bwacu bw'ingabo nkongera nkanashimira abakinnyi cyane nibo bantu bakomeye kuri twebwe n'abatoza n'abafana badushyigikira muri parkour twari turimo ni parkour navuga itari yoroshye kubera yuko gutangirana saison hafi 30% bya vestiaire nsha ukayitangira n'abatoza basha na management isha mu byumweru bibiri winjira muri Coupe d'Afrique ni ibintu bitari byoroshye ariko murabona ko twagiye dufata umurongo ku buryo kugira amagingo ataratsindwa nabyo ni ibintu bishimishije cyane ndetse turateganya nuko twakora ibishoboka byose twarinda turangiza saison tutaratsinzwe ni ibintu bishimishije ni parkour itari yoroshye kubera ko amakipe yose ukina nayo yose ubona ahagaze neza yatwiteguye bihagije murabona wuza tukakina amutsinda bifisirma kimwe ari ku match yamukurikira bakamukubita nka bine bingahe ni ibintu ureba ariko biradufasha wewe kwa competition ndumva ari parkour nziza idufasha guheraho mu kubaka ibindi by'imbere hanyuma chema gutwara igikombe cya shampiyona harimo diferense y'amanota 10 agera na 2 kuri ikipe ya kabiri harabura imikino itatu kugira ngo shampiyona irangire twavuga ko shampiyona yari yoroshye cyangwa n'abo mwari muhanganye baregeje ntago navuga ko yari yoroshye cyangwa se bari boroshye bo cyane cyane ko bose babona ko tubatsinda cyangwa tunanganya ku buryo ubona match isa nk'aho ziri equilibre umupira wa none umuntu yiga mugenzi we akagupangira akakubuza gukina ni ibintu rero numva kuba tubarusha 12 si uko twakoze cyane kubarusha kubera yuko nshobora kwemeza ko concentration ya aperi ni twe turemeza ko biri hejuru cyane ntabwo natinya kubesha twebwe niyo tunganije urayibona ko ari umwuka wari mubi wacu ntabwo tudayigestinga gutsindwa ni ekipe tuba dushaka gutsinda byose ndumva icyo kintu cyo kwegera abakinnyi kubashyiramo uyu muhete n'iki byose byaradufashe kuba tugeze aha ndatekereza ko disipurine kenshi mu maekipe aricyo kintu cya ngombwa cyane ntabwo twavuga amakipe uko abayeho ariko abantu bose bagenda babireba navuga ko concentration yacu yari hejuru uburyo twumva ikinyuranyo twaragikoreye cyane kurusha abandi hanyuma chairman mu gikombe cya shampiyona bisobanuye ko ari champions league mu kindi gihe cyo kuzahagarara abantu bakuye aha uyu mwaka mugiye mu kipe ya PFC mwahagarariye abantu no mu champions league ntibyagenda neza uko biri kose hari devoir mufite n'umukoro mufite abakunzi banyu kwitwara neza bitandukanye n'uko umwaka wa PFC mu champions league byagenze abakunzi b'ikipe ya PFC kugira n'amarushanwa mpuzamahanga ni abanyafurika ni iki mubizeza gukosora bitandukanye n'ibyari bihari ubu turacyubaka twinjiye muri politiki nshya tumaze imyaka 12 tutarimo twe turatekereza yuko ari process turimo tutegereza yuko uko twari tumeze umwaka ushize atari uko ubu tumeze hari byinshi rero twibonyemo ushobora kuba twari dufitemo intege nkeya aho niyo tuzagenda dushakisha uko twuzuza aho dufite intege nkeya bityo turebe ko twarepresenta igihugu cyacu ndetse na club APR ikongera ikagira izina nk'uko yahozeho kera muri afurika ubona ari abantu bamaze bubashwe niyo ntego ibindi byose ni process twumva turimo hanyuma wari umwaka wa mbere APR usubiye kuri gahunda yo gukinisha abakinnyi bakomoka hanze y'u rwanda bigendanye n'amazina mwaguze n'uko bitwaye nibyo mwari mwiteze
cyangwa se haraho nawo batebuye sina vuga ko ni combination no gutsindwa burane combination y'ibintu byinshi cyane twakwivanamo nka management tavanamo abatoza tavanamo abakinnyi so ntabwo rero wagira uvanamaho nimbaraho umukinnyi w'umunyamahanga ta performance neza nuko muri mu kibuga ari abantu 11 agomba gukina n'abandi so nimbugera imbere y'izamu nkuko mwabiri y'abagari ukumva utaha mugenzi wawe se umunyamahanga uzamupreminga mu iki it's a team playing ni ekipe playinga rezilita zose zibonetse ni za ekipe ntabwo ari za abo twita ngo ni abanyamahanga ntabwo ari ko bimeze umutoza intuza ku kijyanye n'umusaruro mwari mwiteze mu mwaka w'imikino uko mwari mwiteze niko wabonetse niko ntabwo ari ko wabonetse kubera yuko twifuzaga ko ikintu cyose kigaragara nk'igikombe twabitwara ntabwo byadushobokere kuba bitaradushobokere rero ntabwo navuga ko umusaruro wabaye mwiza umutoza ngira ngo mu mpera z'uyu mwaka bisa nkaho atagaragaje kwifuzwa yego n'abafana ariko n'umusaruro bakavuga bati se kugeraho hari uburyo adashimwa kwa ageze no kumera amasezerano twavuga ko mu kuba agiye kugenda mu byishimi ntabwo aragenda sinzi ko wirukanye wowe ariko turi kumwe nawe ntabwo arajya afite amasezerano yakoze ubu inyuma ya shampiyona niyo tuzashyira ku meza turebe umusaruro twamushakaga nimba arawugezeho ibindi bimwe muri byo rimwe na rimwe ni amasantima yacu tugira ukareba umwanariza ninde kwanza ese niyo umupira nawo ese umutoza rimwe na rimwe se bamuhaye abakinnyi bakabaye afite ibyo bakina aha ni umuntu wese umaze imyaka 10 muri shampiyona akina umuto muri bo bakinnyi ba pe n'umaze imyaka 4 muri premiere divisiyo umutoza rero araza kugufasha aragufasha ariko nawe ari byo ugomba gukora rimwe na rimwe ntabwo twamwigizayo kuko niwe ahuza izo tara ntabwo twamwigizayo ariko n'abakinnyi nabo bagomba kumenya uko bakora hanyuma bira urugendo rwo gutwara igikombe rurarangiye ruraza gukomezanya na Unbeaten cyangwa se Unbeaten nayo irarangiye bitubere byiza twakomeza tudatsinzwe twakomeza tudatsinzwe nibyo byaba byiza bikaba imyaka ibiri ikurikiranye ariko umupira ni umupira ariko twebwe buri munsi twitegura gutsinda ibyakwanga byemere buri munsi twitegura gutsinda bari abakinnyi rero bafite prime umutoza afite prime so urumva iyo mpamvu rero yonyine iraba motiva gutsinda muzakina Champions League mumaze n'iminsi mutitwara neza perezida mwatangiye kurambagiza hari bivugwa ko mwatangiye nuko mumanga muri Tanzania niba ari byo hari icyo mubwira abakunzi ba perezida iyo yose zirangiye hari abantu basoza amasezerano muri evariwa mukareba umusaruro uko wagenze byaba ku bakinnyi byaba ku batoza ntabwo turajya muri ibyo byose ariko gushakisha abakinnyi ibyo tuba tubirimo tubirimo hari aho tubigeze ariko iyo kintu ntakirakorwa ariko aho uvuze ntabwo turanajya ntabwo tuzanahajya nyuma yo gusoza ubutumwa ku bakunzi ba PFC birumvikana bijyanye na sezi itaha ndetse no kuri icyo karere cyangwa mu joro kijyanye n'imikino mpuzamahanga ni ukubabwira yuko turaje ishinga ni uko performing neza tukabashimisha iyo babona rezilita bamenya ko natwe twagerageje gukora ibishoboka byose icyo dukomeza kubasaba ni uko nk'uko bafanye uyu munsi bakomeza kuza bagashyigikira ekipe yabo kuko ekipe ni iyabo kurusha umutoza kurusha umukinnyi ekipe ni iy'abafana so iyo rero ni uko bakomeza gusaba bagasapotinga ekipe yabo bagasapotinga abakinnyi babo nicyo tubasaba ariko twizeza yuko ibyo dukora byose tuba twifuza kuba twakubaka ekipe yubashwe yaba muri region ndetse no muri afurika nibyo tugerageza kubaka hanyuma igikombe cyo kiratwawe hari ibirori muteganya ku munsi wo kubikira ntabwo byabura nubwo bitabura ntabwo byabura tuzamenyesha igihe tuzabikorera hari event iteganya azingaye ariko tuzabibamenyesha
muzamenya kuko murafatanya ibikorwa bacu media muri partner bacu nakongera kubashimira mukomeze mudufashe kubaka umupira objective ari apana subjectives ibyo abantu bavuga hariya sinzi uhari bavuga ngo wapere ngo ntabwo uheruka guhemba murakabicuruza ubaye abiri imagine ubu byashoboka se urumva byashoboka yarini urumva byashoboka haba habaye iki abakinnyi ni inshuti zanyu bari umuntu abana mujye mubabaza ntabwo bishobora kwishyura ntibyanabaho sinumva ko hari na delay yabaho ku buryo wayibona rupromo muranyumva ariko nta na delay yatuma babona umushahara rupromo murabyumva ariko uyu muntu ariyo ndagaza akavuga ugurisha amatelefoni mu mihanda hariya akavuga gusa tsetse n'ubwara bikabana murakoze cyane.